nge nari nshaka kubaza ngo kugira ngo umuntu wenda amenye ko umuntu amukunda yasuzuma nk'igihe kingana iki aho ngaho dukeneye kwibuka ikintu ntabwo ari ikibazo cy'uko uyu muntu agukunda sibyo ni ikibazo cyanyu wowe uramukunda sibyo ntabwo babishyiraho igihe ntabwo ari uvuga ngo mu myaka ibiri ngo ubwo bizaba byanjemo ahubwo wowe ni ukwibwiza ukuri sibyo uko uganira n'uyu muntu wumva wowe umukunda niba utamukunda ntacyo bivuze naho yaba agukunda rwo gupfa sibyo kubera ko ntabwo urugo rwubatse ku rukundo agukunda sibyo rwubatse ku rukundo wowe umukunda ibikureba wowe ni urw'umukunda sibyo ntabwo ari urwo agukunda niba wumva umukunda bihagije nibwo ushobora kumwemera sibyo kimwe n'uko nawe niba yumva agukunda bihagije nibwo ashobora kubikubwira sibyo umuntu wabikubwiye rero ubwirwa n'iki ko ari we nuko muri wowe harimo urukundo ruhagije rwo gukunda uyu muntu sibyo kubera ko umutima we ntuwuzi nyine wumvisha ibyo akubwiye n'ibyo akubwiye sibyo niba yabikubwiye bikaba bidahuye n'uko umutima wawe uri bivuze ngo abaye ibyo yakubwiye wenda bifite intege nke urugo rwanyu rwasenyuka uvuga ngo wowe niba ugiye gukurikira ibyo yakubwiye udakurikiye ibiri mu mutima wawe uyu urimo urubaka ku musenyi ugomba kuba muri wowe urabizi ko umukunda byuzuye ukavuga ngo uyu muntu naho bwacya nta nkunde njye nakomeza kumukunda kuko biranyuzuye sibyo noneho kubera ko ugeze kuri urwo rwego ikikubwira ko yari igitangaza Imana yakoze hagati yanyu nuko usanga n'uyu muntu nawe ageze kuri urwo rwego niba rero bitarakuzamo bituzuye mu mutima wawe niba iyo wisuzumye utabibona nashaka bikubwire kajana igisubizo cyawe cy'ukuri ni ukumubwira ngo nubwo numva unkunze ariko njyewe mu mutima wanjye uko niyumva numva rwose bitarimo sibyo uko niko kuba umunyakuri nutabigenza gutyo uzisanga wamubwiye ibintu nawe udahagazeho buke haza undi musore wumve ameze neza kuruta wa wundi wa mbere nawe umwemerere sibyo ejo bizagenda gute none se ni haza undi wisumbuyeho nimugera mu rugo se hakaza undi wisumbuyeho abana uzabata uzabigenza ute